Urupfu nirushaka uwarwo, ujye utumbira Yesu wenyine, ukumva kugeza mu ijuru usohora amahoro, ujye umuhangama, ujye umu telo panasangoti kase jani de la sifone kudedanisha ibone maya na ninjo, ujye umuhangayi, ujye umuhanga, niyo byakomera ujye umu aho uri muri Amerika ajyari umutumiri wo ku manywa mugenzuragana mu ijuru, ujye utumbira Yesu ukakuyobora amahoro, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajyane n'umutumbiriye ku manywa na nijoro. Abantu nibakanguke basenge, kubera ko icyo cyorezo Imana ikimbwira yambwiraga ko ni icyorezo ishaka ko nubwo kibaye ishaka ko abantu bakanguka, bakamenya ko isi, niba navuga ngo ntisakaye, niba navuga ngo isaha n'isaha umuntu yatungurwa, simbizi, ariko Imana irashaka ko by'umwihariko Abanyarwanda dukanguka mu buryo bwo gusenga, kuko turibagiwe. Tubazi inkuge, numvise ijwi ry'Imana, kandi iyo nkuge niyo tuzahungiramo. Umwuzure uzabaho, imvura izagwa, kandi imisozi izatenguka, ndetse hazapfa abantu benshi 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 rwose. Imana yambwiye ngo ufite ubwenge yibarize inkuge, ibyo abantu bita ubutekamutwe n'ubusikama, kuko sintekereza ko kugeza ubu abantu batarafungura amaso. Biragoye cyane, kuko urabona abantu baravuga bati: "Imana ivuga iti", kandi ibyo Imana ivugira muri twe bigasohora, byanasohora umuntu ntiyumve ko Imana igira gute, ivuga ngo isi yo iri kwesitara ibyo yesitara, ariko twe tukagira inama abantu bafite ubwenge buri normal binjire muri Kirisito Yesu. Kwinjira muri Kirisito Yesu ntibisaba ngo ubyishyure, oya. N'ubu turi kuri kamera, uze kwinjira muri Kirisito Yesu, kuko turasoza twatuza abantu, turaza gusoza tubwira abantu ngo nibezwe, kuko ni nayo message nkuru muri iki kiganiro. Buri muntu wese imbere y'intebe y'Imana azabazwa ibyo yagize gute, ibyo yakozwe. Umushumba azabazwa ibintu yakoze imbere y'Imana, hanyuma umuhanuzi abazwe ibyo yakoze imbere y'urukiko. Nta muntu uzabwira umugore we ngo ngwino umvuganire, ngo urabizi ko ngo nari nagutumye guhaha, oya. Nta muntu uzabwira umushumba we ngo: "Pasita, ngo ntubizi ko nabaga nicaye ku ntebe y'imbere?" Ntabwo ibyo bizakora. Inkiko zose zo mu isi, abantu bazi iby'amategeko hariya, ntabwo baza, nabo bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza. Abakuru b'ibihugu bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza, abaminisitiri ku isi yose bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza, abami babayeho bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza. Umunsi w'ikiruhuko, umunsi tuboneramo imigisha, umunsi turuhukiramo. Nk'ibisanzwe twongeye guha ikaze umukozi w'Imana ahangaha imbere mumaze kumenyera. Ndumva si twavuga ngo ni ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatanu, mumaze kumubona inshuro nyinshi cyane cyane. Ubu hari ubuhanuzi yagiye ahanura bugiye butandukanye, ndetse bwagiye busohora mwabonye. Ntago wenda navuga ngo ngiye kujya kubanza namamaza ibyo yakoze, kuko hari byinshi yagiye avuga kandi mwagiye mubona bisohora mu maso yanyu. Gusa wenda mbere yuko navuga ngo namwakira, hari abantu bagenda baba baje bashyashya, uba ugomba kubanza kwibwira. Niyo mpamvu ngira ngo wenda mbere yo kugira ngo dutangire, urabanza. Utwibwire, udusengere, ubundi duhite dukomeza n'ikiganiro. Ubwo ni ukwibwira abantu baba baje ari bashyashya kuri channel ya Gusenga Everyday n'ubundi nk'ibisanzwe. Yeah, Imana ibamugisha, murakoze kutwakira kuri Gusenga Everyday. Muhabwe umugisha n'Imana hamwe n'abazadukurikirana bose. Isaha umugisha. Nitwa Apôtre Evode Nzayituriki, ndi umwana w'Imana, nicyo numva gikuru. Hanyuma kabiri, nkaba umugenzi ujya mu ijuru. Hanyuma kandi gatatu, nkizera ko nzagerayo amahoro. Reka dusenge Imana, hanyuma twinjire mu mwanya wo kubana n'abera bose. Imana, mu izina rya Yesu Kirisito, turagushimiye kubw'imbaraga zawe zikomeye. Uri Imana ihambaye, uri Imana iteye ubwoba, uri Imana itinyitse. Uyu mwanya turasenze cyane, tuneterariza ikirere cy'abadayimoni cyarwanya uyu mwanya tugiye guhagararamo tuvuga imbaraga z'Umwuka Wera, tuvuga imbaraga z'ijuru. Hanyuma turasenze kugira ngo ubuntu bw'Imana bumanukire hano hantu mu izina rya Yesu Kirisito. Iki kiganiro abazakireba kizabagirire inyungu n'umusaruro mwinshi cyane mu isi y'umwuka, bahabwe ibyiringiro bya none ndetse n'iby'ejo mu izina rya Yesu Kirisito. Ducyashya imbaraga zose, tuzamuye ububasha, tuzamuye ubushobozi mu izina rikomeye ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen. Amen. Apôtre, twongeye kubaha ikaze nanone nk'ibisanzwe. Muri iki gihe rero ndumva hari inkuru nyinshi zigiye zitandukanye, ntabwo turi buze kuvuga cyane tugiye hirya y'ubuhanuzi. Nagira ngo mu gihe cyashize hari ubuhanuzi wagiye uhanura wenda ntaza kugarukaho. Ubwo mba ngira ngo wenda abantu bashyashya baje baze kumenya ngo ubundi umuntu tugiye kubana. Hari igihe tubana n'abantu abigisha, hari igihe tubana cyane cyane wenda na uwo bita mpazi ibirego, ukunda kwigisha abantu, abahugura mu ijambo ry'Imana, abahugura no mu bintu bitandukanye bijyanye n'iyobokamana. Niyo mpamvu iyo tugiye gutangira turabanza tukakora icyo bita kudekiriva umuntu dutangiranye, abantu bashyashya baze kubanza kumenya uwo ari we. Wowe ndumva uri umuntu cyane cyane wagiye uvuga mu bintu bijyanye n'ubuhanuzi. Hari abantu wagiye uhanura mbere y'uko hashobora kuba hashize amezi arenga nk'atanu, 7, ubwo ngewe nigeze kuvugana nawe. Wigeze guhanura ku buhanuzi bwa, ndumva na Theogene wamuvuzeho. Hari ibintu byinshi wagiye uvuga wenda kugira ngo abantu baze kumenya ngo apôtre ni muntu ki. Noneho wenda icyo ngira ngo ngarukeho cyane cyane ni ubuhanuzi bwabaye muri iki gihe gishize ku itariki ndumva 18 z'ukwa gatanu, bujyanye n'iki cyorezo bita Marburg. Marburg ni icyorezo iki ngiki kiri kuba cyane cyane kimaze guhitana abantu, numva bamaze kugera nko muri 12 ndakeka niba ntibeshye. Ubu barimo kugenda baupdatinga gusa kuko leta yagifatiye ingamba. Cyari cyafashe ahantu hatoya ariko gifata ahantu habi cyane cyane mu baganga. Faisal niho navuga cyahitanye abantu. Tugenda tubona wenda rimwe na rimwe amafoto yabo kimaze guhitana, tuvuga wenda no gukomeza kucyirinda. Ariko ndagira ngo ubanze wenda utubwireho gatoya, kuko ni wowe wari wabihanuye n'ubundi, numva wabihanuye, wabikomojeho urabihanura, noneho nyuma abandi bagenda babivugaho. Ndagira ngo ubundi ubanze uduhe ido n'ido y'ibyo bintu, niko abantu bakunda kuvuga. Ya, Yesu aguhe umugisha, urakoze cyane. Gusa hari umuririmbyi uri gufasha umutima wanjye. Nta kibazo, wabanza uvuga ngo kubana na Yesu iteka mu ijuru. Numva twamuririmba kubana na Yesu iteka mu ijuru bidutera umunezero, bikatwishimisha. Mu isi ndi umushyitsi, sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru. Mu isi ndi umushyitsi, sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru, mu rugo rw'Imana ajya runyereka, rurora runyegereye, arumpishuriye. Bituma nifuza cyane kugerayo, niho mwandu w'abimana, Yerusalemu nshya. Niho rero. Niho nza kumenya Mukunzi Mukiza, niratsiri imbere yawe ko tuzahorana. Pawulo yaravuze ati: "Tuzabana iteka ryose n'Imana." Niko tubisoma iryo sezerano, urisohoreze tubane no muri iyi si, uhora undengera, nungenza utyo, Mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa, niho nza kumenya Mukunzi Mukiza, niratsiri imbere yawe ko tuzahorana. Nunge zutyo, Mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa, niho nza kumenya Mukunzi Mukiza, niratsiri Dolase fopaki eloza da kola bile shaya bes. Zahorana, niho za kumenya Mukunzi Mukiza, niratsiri. Le lostango pelase fosha kota lazavai. Resa topa sa kotika sa poshai. Tola sifo be eken monastisa sefo shai. Rita safo pikatoya bila aria kato sevo men. Mukiza, niratsiri imbere yawe ko tuzahorana, nibwo nza kumenya Mukunzi Mukiza, Nira tiri imbere lelo sando bakila bashaigone. Tuzahorana, nugenza utyo, Mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho nini nza kumenya muku hai Mana we, ira ziri imbere yawe tuzahorana. Ugenzuraga mw'ijuru, ujya utumbira Yesu, ukakuyobora amahoro, ujya umuhanga amaso, ujya umuhanga amaso, ujya umuhanga amaso, ajyane n'umutumbiriye ku manywa na nijoro. Iyi nzi itagaragara hakaba mu kabwibwihe, Yesu ati: "Jye ndi kumwe nawe, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajyane ndumutumiriye ku manywa na nijoro." Iyo ushuguyoba inzira, ujye utumbira Yesu, ukome sinzira ifunganye n'umukure w'amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, hajyari rumutumbiriye ku manywa na nijoro. Urupfu nirushaka uwarwo, ujye utumbira Yesu wenyine, ukumva kugeza mu ijuru usohora amahoro, ujye umuhanga ujye umu telo panasangoti kase jani de la sifone kudedanisha ibone maya ujye na nijoro, ujye umuhanga, ujye umuhanga, niyo byakomera, ujye umu aho uri muri Amerika, ajyari umutumbiri wo ku manywa, mu burwayi bwawe, ajya umuhanga, jya umuhanga. Haleluya, haleluya. Hajyarinda hajyari umutumbiriye ku manywa na nijoro. Imana ihimbazwe cyane. Warumbajije uti: "Ese ko hari icyorezo wahanuye, cyaba ari iki ngiki kiri guhitana abantu, ko wagihanuye mu kwezi kwa gatanu?" Ubu ndagira ngo turi mu kwezi kwa 10. Hanyuma waragira uti: "Wagira icyo ubitubwiraho?" Ndagira ngo mbanze mbwire abantu ko Imana iravuga. Imana iravuga, kandi uhereye kera kose Imana yavuganaga n'abantu bayo. Kandi iyo Imana ivuze, abantu ntibabe maso, mu buryo iba ivuze ikintu kitari cyiza, abantu iyo batabaye maso, icyo kintu byanga bikunda kibasohoraho. Hanyuma n'iyo ari byiza nabyo birasohora iyo wabibereye maso. Hanyuma ndagira ngo tuvuge ko twahanuye icyorezo muri icyo gihe, ukwezi kwa gatanu nibyo. Ngira ngo icyo gihe musangaho ndi, ngira ngo icyo gihe nibwo Imana yamanuye iyo message. Ariko kandi ndagira ngo mvuge ko icyorezo nyine nicyo cy'iki ngiki. Ariko kandi nanone sinavuga ko kino cyorezo giteye ubwoba nk'imbaraga numvaga Imana ibivugana. Ntabwo yabintumye, ariko ndatekereza mu mboni ya gihanuzi ko nyuma y'iki cyorezo hari ikindi, nanone hari ikindi. Ubwo iyo tubivuga gutya, tuba tugira ngo abantu bitegure mu buryo bwo gusenga, bakumire. Bibiliya iravuga ngo: "Nimuba maso mugasenga, nanjye nzururuka mbakiriza igihugu mwaciye bugufi." Hanyuma ngo: "Nimutaba amaso mukanga kumvira, ngo inkota y'Uwiteka ngo izabarya." Hanyuma. Iki rero imbaraga gifite n'ubukana Imana yavuganaga cyangwa se n'ifuha Imana yavuganaga, ntekereza ko inyuma y'iki cyorezo, mu mboni ya gihanuzi, ntabwo ari ubuhanuzi, ariko mu mboni ya gihanuzi hamwe no gukorana n'Imana, ntekereza ko hari ikindi nanone gisa naho kitoroheje. Sindavuga ngo ni icyorezo wenda cyinjira mu maraso cyangwa cyandurira mu matembabuzi. Gishobora kuba icyorezo wenda tudatekereza, kuko burya gupfusha abantu benshi ni icyorezo, hanyuma imivurungano mu isi nacyo ni icyorezo, kutumvikana kw'abantu nabyo ni icyorezo. Hari abantu kumvikana binanira, bikaba ngombwa ko bashyamirana, nicyo nacyo kiba ari icyorezo. Ariko kandi si ubuhanuzi, ndi gutanga ibitekerezo mu mboni ya gihanuzi. Rero iki cyorezo, abantu nihabaho gusenga nk'uko n'ubundi turi gusenga, tukimara kubona ko cyaje, hariho gahunda yo gusenga, dufite gahunda yo gusenga n'ubu murumva, abantu bazadukurikirana murumva ikirere duhagazemo hano, turi kumwe n'abandi bakozi b'Imana, nabo baraza kuza kuri kamera mu kanya. Ariko kandi turagira ngo tuvuge ko abantu nibakanguke basenge, kubera ko icyo cyorezo Imana ikimbwira yambwiraga ko ni icyorezo ishaka ko nubwo kibaye, ishaka ko abantu bakanguka bakamenya ko isi, niba navuga ngo ntisakaye, niba navuga ngo isaha n'isaha umuntu yatungurwa, simbizi, ariko Imana irashaka ko by'umwihariko Abanyarwanda dukanguka mu buryo bwo gusenga, kuko turibagiwe. Imana yambwiraga ko twibagiwe. Ngira ngo icyo gihe naberetse n'urwandiko Imana yanyandikiye, mfata bike, harimo ubuhanuzi buvuga ngo: "Ese ko mwigishijwe isomo muri COVID-19 ntimurifate, irije hanyuma muraza gusubiza ibibazo muri kubazwa muri iri bazwa?" Ngira ngo hari harimo ibintu byinshi, basubira inyuma bagikurikirane, mu cyeditinge neza bagikurikirane. Hanyuma rero twavuga ko nubwo bimeze bitya, ibikomeye byo n'ubundi biracyaza, biracyisukiranya. Bibiliya iravuga ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibishyitsi n'ibyorezo, ibishyitsi n'ibyorezo, hazabaho n'impuha z'intambara. Ni ukuvuga ngo rero twabwira abantu ngo ihumure rihari ni ukujya mu nkuge. Inkuge isobanuye ibintu byinshi. Kujya mu nkuge, urabizi ku bwa Nowa, Nowa yabwiye abantu ngo hazagwa imvura. Muri Bibiliya biranditse, hazagwa imvura, hataza kugira ababyitirira ya mvura njya numva abantu bavuga yindi, iyo nge ntayo mvuze, nta niyo nzi. Nowa abwira abantu ngo imvura izagwa. Turi kuvuga ku bwande? Ku bwa Nowa. Bwa Nowa. Hanyuma abantu baramuseka, nk'uko ubu muri kino gihe ibintu by'Imana nyine byabaye ibintu bya fake imbere y'abantu, abantu barabimefiya, abandi barabikritika uko babyumva. Nowa rero nawe muri icyo gihe niko bavuze, baravuga bati: "Wagasaza we, ibintu uri kutubwira, imvura izagwa gute?" Nowa arababwira ati: "Ntitubazi inkuge, numvishe ijwi ry'Imana, kandi iyo nkuge niyo tuzahungiramo, umwuzure uzabaho, imvura izagwa, kandi imisozi izatenguka, ndetse hazapfa abantu benshi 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 rwose. Imana yambwiye ngo ufite ubwenge yibarize inkuge." Bamwe baraza bafatikanya nayo, bavuga ati: "Reka tubaze nk'amezi 2, nitubona imvura itaguye tuzagutera amakofe cyangwa se tunakureke upfe nabi, kuko n'ubundi abasazi bahozeho, tuzagufata nk'umusazi muri karitsiye." N'uwo arababwira ati: "Icyo mbabwira kizaba." Icyiciro cya mbere kiragenda, icya kabiri kiraza, barabaza baragenda, n'abandi barabaza baragenda, ariko igihe cyarageze, imvura igira gute? Imvura iragwa. Bibiliya ivuga ko imvura yaturutse mu butaka hasi, amazi yaturutse mu butaka, andi aturuka mu kirere. Abasore bari bazi kurira ibiti buriye ibiti, ariko imizi y'ibiti n'ubundi amazi arayitengura. Abandi bazi gusesera mu buvumo binjira mu buvumo, amazi akabasangamo akabagarura. Abantu benshi bamira nkeri, Nowa arokokana n'abantu bake cyane, n'inyamaswa nazo zari zumviye ijwi ry'Imana. Icyo gihe nje nababajwe n'uburyo inyamaswa zumvira uwaziremye, ariko abantu tukaba tutumvira umuremyi. Navuga ngo rero muri kino gihe inkuge ni agakiza, inkuge ni Kirisito Yesu. Ubu navuga ko mu itangazo mfite kugeza ubu, ritari rirerire, ni uko umuntu utari muri iyo nkuge, umuntu utari muri iyo nkuge, ibiteye isi yose. Byanga bikunda bizamunyeganyeza, kandi azaterwa atunguwe, kandi ntacyo kwireguza, kuko ibyo abantu bita ubutekamutwe n'ubusikama, kuko sintekereza ko kugeza ubu abantu batarafungura amaso. Biragoye cyane, kuko urabona abantu baravuga bati: "Imana ivuga iti", kandi ibyo Imana ivugira muri twe bigasohora, byanasohora umuntu ntiyumve ko Imana igira gute, ivuga. Navuga ngo rero umwana uri bupfe niyo wamuha kigozi arapfa. Kandi burya hari Umunyarwanda wavuze ngo umuntu w'igikenya ntiyumva ihone. Sinzi icyo Kinyarwanda niba cyumvikanye. Umuntu uri bukenyuke, ihoni ry'imodoka ntiyaryumva uko byagenda kose. Rero nicyo numva navuga kuri iki cyorezo, ariko abantu ntibagire ubwoba, bahumure nyine, binjire mu nkuge, nta kindi, ni uwo muti. Ubwo se wenda nk'uko bivuze, abantu se bashobora kuvuga bati: "Rero n'ubundi niba ngewe nta kintu nakora kugira ngo icyo kintu kizabe, cyangwa nako nzagira ikintu gihinduraho", cyangwa ukaba uvuga uti: "N'ubundi igikenya n'ubundi nticyumva ihoni", umuntu ntashobora kuvuga ati: "N'ubundi nta kindi kintu nahindura kuri ibyo bintu byabaye cyangwa se bishobora kuzaba"? Yes, ni ukuvuga ngo icyo guhindura kirahari. Umuhanuzi mukuru atanga ubuhanuzi, agatanga n'intsinzi. Intsinzi nta yindi, ni ukwinjira mu nkuge. Kwinjira mu inkuge ni iki? Ni agakiza. Inkuge ni iki? Ni ukujya muri Kirisito Yesu. Kujya muri Kirisito Yesu rero, umuntu urajyamo ni ubuhungiro. Umuntu wese unywa mugo nareke mugo. Ah? Yinjire muri Kirisito Yesu. Hanyuma umuntu wese unywa ibiyobyabwenge by'uburyo ubwo ari bwo bwose nabyihorere, avuge ngo: "Mbaye icyaremwe gishya", yinjire muri Kirisito Yesu. Niho hari umutamenwa, niho hari uburinzi. Ahubwo dushobora kuvuga ngo: ese abari muri we ibyo byorezo ntibyabageraho? Ah, turi mu isi, ntabwo tuvuze ko wenda isi itaduteza ibyo ishaka, ariko kandi dufite urukingo nanone, Kirisito Yesu. Ariko nanone dufite ubuyobozi bukurikirana, niba haje indwara y'abaganga, abaganga bagakurikirana. Ariko uri muri Kirisito Yesu, ni ukuvuga ngo rero iyo umuntu ari muri Kirisito Yesu, impamvu tubivuga, amenya amakuru. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, umuntu uri muri Kirisito Yesu afitanye ubumwe n'ijuru. Icya gatatu, umuntu uri muri Kirisito Yesu iyo apfuye, ntabwo tuvuga ko apfuye, aba asinziriye, akazazukira ubugingo buhoraho. Birashoboka ko wenda n'abakirisito icyorezo cyabakoraho, reka mbyemere, bamwe na bamwe. Ariko nanone uwapfa yizeye ntabwo apfuye nabi. Apfanye ubugingo buhoraho, kandi azongera kubaho iteka n'iteka, azabana n'Umukiza. Iyo tuvuze rero ngo abantu binjire muri Kirisito Yesu, tuba tuvuze ngo binjire aho badapfa, aho basinzira bakarindira igitondo cy'umuzuko. Kuko ubu ahantu turi gukorera hakundutse, twese twapfa, ariko bamwe muri twe twasinzira, cyangwa twese twasinzira, mu gitondo cy'umuzuko twazongera kubonana, tukarebana amaso ku maso, kandi tukabana n'Imana. Niyo mpamvu rero tuvuga ngo isi yo iri kwesitara ibyo yesitara, ariko twe tukagira inama abantu bafite ubwenge buri normal binjire muri Kirisito Yesu. Kwinjira muri Kirisito Yesu ntibisaba ngo ubyishyure, oya. N'ubu turi kuri kamera, uze kwinjira muri Kirisito Yesu, kuko turasoza twatuza abantu. Turaza gusoza tubwira abantu ngo nibezwe, kuko ni nayo message nkuru muri iki kiganiro. Habeho kwezwa, kuko niba hari abo cyahitanye, batunguwe, ntabwo bari biteguye ko hari icyorezo kizaza kikabatwara. Kikabatwara, Abo bane cyangwa batanu cyangwa barindwi, imibare ni Igenda ihinduka. Igenda ihinduka. Ariko abo bamwe batunguwe, abandi wenda ntibatunguwe, babonye ubugingo. Icyo rero turiho nkatwe nk'intumwa ni ukubwira abantu ko hanyuma y'ubuzima hari ubundi buzima, hanyuma y'ubu buzima tuzabana n'Imana Data, hanyuma y'ubu buzima tuzabona Kirisito Umwami w'abami, hanyuma y'ubu buzima tuzaba muri défilé, tuzakora défilé mu bwami bw'Imana, tuzahozwa amarira yose twagize gute, twaririye muri iyi si. Rero isi ibyo iri kwesitara bishobora kugira ingaruka no ku bakristo, ariko nanone umukristo we usinziriye nta gihombo agize, ahubwo irembo ryonyine rimugejeje ku Mana ni urupfu, nubwo turutinya. Ariko ndagira ngo mvuge ko niryo rembo ryonyine risigaye rigeze umuntu ku Mana. Rero ntabwo twavuga ngo. Ntacyo umuntu yakora. Oya, ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo ntacyo umuntu yakora. Icyo gukora kirahari. Si no kureka ngo umuntu avuge ngo n'abapasitori bakora ibi. Ibyo ntabwo bikureba. Buri muntu wese imbere y'intebe y'Imana azabazwa ibyo yagize gute, ibyo yakozwe. Umushumba azabazwa ibintu yakoze imbere y'Imana, hanyuma umuhanuzi abazwe ibyo yakoze imbere y'urukiko. Nta muntu uzabwira umugore we ngo ngwino umvuganire, ngo urabizi ko ngo nari nagutumye guhaha. Oya. Nta muntu uzabwira umushumba we ngo pasita, ngo ntubizi ko nabaga nicaye ku ntebe y'imbere. Ntabwo ibyo bizakora. Inkiko zose zo mu isi, abantu bazi iby'amategeko hariya, ntabwo baza, nabo bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza. Abakuru b'ibihugu bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza, abaminisitiri ku isi yose bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza, abami babayeho bazaba bicaye imbere y'intebe y'urubanza. Ariko hari abazazukira gukorwa n'isoni, hari n'abazazukira ubugingo buhoraho no kwishima iteka ryose. Niyo mpamvu wenda mbere y'uko tuza kujya kuri cya gisata wenda cyo kuza gusoza, ibyo ari byo byose, nk'uko wagiye utanga ingero kuri Nowa, buri bintu byazaga ku mbaga nyamwinshi, niko navuga, hari impamvu iri kubitera, cyane cyane ko nk'iki cyorezo cyaje, numva ni mu gihugu cy'u Rwanda navuga cyajemo, nta handi hantu twigeze twumva cyagiye. Wenda niyo cyaba cyagiye, gishobora kuba cyaba giturutse inaha. Noneho nkibaza niba icyo kintu cyarabaye wenda mu shusho ngari wowe y'umuntu wenda wabyeretswe mbere, ubwo cyaza Imana yakizanye ku bw'iyihe mpamvu ku Banyarwanda? Noneho wenda no mu nuza yawe, wenda mu buhanuzi yaguhaye, mu iyerekwa ry'iyo ndwara, ni ikihe kintu abantu bagomba gukora nk'Abanyarwanda kugira ngo wenda mu gihe kiri imbere hatazagira ikindi kintu cyiza, niba hari ikizaza wenda tukirinde? Icyo gukora ntekereza ko cyanagorana cyane, kuko tugeze ku rwego abantu bahinyura Imana ku rwego rutangaje. Ariko kandi nanone tukavuga ko dukwiriye kubivuga, twe tugatambuka tugakaraba. Iyo tuvuze gukaraba, ni ukuvuga ngo imbere y'Imana sinzabazwa umuntu uwo ari we wese. Ni ukuvuga ngo ntabwo twavuga wenda ngo twinjire deep nyamukuru ngo ikibiteye ni iki, ikibiteye ni iki, ariko buri wese mu mboni ye ashobora gusearchinga nawe akabibona, kuko buri muntu wese burya agira Umwuka Wera. Buriya uzi ko n'abasinze Umwuka basanga, kuko ni umugwaneza, arabasanga, kuko mu kuboko kw'Imana kw'ibumoso habamo imbabazi zirinda abanyabyaha. Ibyo Yesu yavuze biri kugenda bisa bigera ku musozo, bisohora. Yaravuze ngo hazabaho ibishyitsi n'ibyorezo. Ariko kandi nanone hari igihe Imana iteza mugiga mu gihugu. Imana iba ikeneye ko abantu bagira gute? Baca bugufi. Muri iyi minsi murihangana, turi kujya dutanga ubuhanuzi buri muri Bibiliya kugira ngo bigende neza. Bibiliya iravuga ngo ninteza igihugu mugiga cyangwa icyorezo, abantu bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bakagira gute? Bagasenga, nibicisha bugufi. Bugufi. Rero nta guca bugufi, abantu bese babaye ba nyamwigendaho. Bamwe barashaka kwitwa Imana, abandi barumva ko bubatse ibintu bikomeye bitanyeganyezwa. Ariko kandi Imana irakeneye ko nubwo waba ukomeye bingana gutya, ukomeza gucira bugufi Imana, ukavuga ngo niwe muremyi w'ijuru n'isi. Rero twavuga ko Imana iteza icyorezo cyangwa iteza mugiga kubera ko abantu banze kumva. Icya kabiri, iteza mugiga kuko abantu banze guca bugufi. Gatatu, iteza mugiga kuko ishaka kugira bikangura mu isi y'umwuka ngo ibamenyeshe ko mu isi atariho iwacu. Wenda iyi nyigisho yo muri kino gihe biragoye ko wavuga ngo mu isi si iwacu. Hari abamaze gufatamo umugabane bavuga ko ari iwabo, ariko wenda hari buriya ntabwo bazagera usororo. Byo sinabitindaho cyane. Wumva ko isi ari iye nyine, njye namubwira ko gusa atari iye, kuko niba namuhamba nta n'izahabu n'imwe azahambanwa, n'imodoka bazahita bayigabanira ku irimbi, n'imiryango izava ku irimbi. Bazamara gukaraba bajya mu cyumba, bavuga ati umwe arafata umuryango, undi umuryango, abandi bakarabe bahite birira batahe. So rero twavuga ko kugeza kuri izi saha Imana ikeneye ko abantu baca bugufi, bakezwa, bakababarirana, kandi bakubaha Imana nabikoresha. Ndumva noneho wenda ibyo ari byo byose abantu babumvishe igikenewe cyane, kuba wenda yarabanje no kubikunyuzaho, ukagira n'abantu bibwirana mbere y'uko wenda biba. Ibyo ari byo byose, hari nk'abantu babyumvishe kuri Gusenga Everyday, hari n'abagize icyo bakora. Ntabwo wavuga ngo kuba waravuze wavugiye ubusa, kuko hari abantu babyumvise, hari n'abagize ikintu bahindura wenda normally mu buzima busanzwe, abakoze amasengesho batari gukora, abegereye Imana, abahindukiriye Yesu nk'uko babivugaga. N'ubundi kuvuga hari ikintu biba biza guhindura kuri rubanda nyamwinshi, cyane cyane abantu. Urabona muri ino si y'iki gihe, abantu cyane cyane bareba kuri social media. Ya, cyane. Social media, YouTube, za WhatsApp, Instagram. None iyo uvuze nka gutya, hari igihe havamo nk'akantu gatoya kakagenda kagakwirakwira ahantu hatandukanye. Ako kantu nibwo butumwa navuga, nibwo butumwa buri kuvugwa cyane muri ino minsi. Hagiye habaho wenda rimwe hari insengero zimwe zafunze iki, ariko nubwo zafunzwe ntibivanaho ko abantu bavuze. N'ubundi Imana irakomeza ikavuga mu bantu bagiye batandukanye, ari nacyo navuga ikintu tuba turimo cyane. Noneho navuga rero wenda muri wa musozo wowe ugiye kudukorera, nk'uko wari wabiteguye, wari wavuze yuko wenda uza kubwira, kugira ikintu ugenera, message ugenera abantu, yaba ari abatura, abashaka wenda kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ndumva wagera kuri iyo ngingo, ubundi tugasoza. Ndagira ngo mbwire abantu basenge, basengera amezi asigaye, kwezi kwa 10, 11, 12, kuko ni amezi agiye kubamo ibihe bigoye, kubera ko ntabwo ari inaha gusa, ni ku isi yose muri rusange, kuko twe turi abahanuzi duhanurira isi yose, niko Imana yabwiye Jeremiah. Hanyuma impamvu ni uko mu butumwa mfite, Satani yamaze gusaba abana b'imfura. Abana b'imfura, iyo tuvuze abana, abantu ntibaze kumva abana bari muri berceau n'abari mu migongo y'ababyeyi n'abari ku mabere. Oh, ah. Umwana niyo waba uri umugabo ufite ubwanwa ukaba uri imfura, habeho gusenga, kuko Satani yamaze gusaba ayo maraso y'abantu bitwa imfura. Nushaka kuba ufite imyaka 60 ariko uri imfura mu muryango, abantu habeho gusenga amasengesho nibura y'iminsi 3. Utari bubyumve, ntabwo ari iterabwoba, ni message. Ariko kandi se niyo tunavuga ngo si iterabwoba, ubundi se n'ibiteye ubwoba nabyo hari ibibatera ubwoba bindi nabyo, n'inzara yatera ubwoba umuntu. Reka ibyo tujye tubyihorera, kuko ibiduteye ubwoba ni byinshi. Hanyuma ukwezi kwa 11, kwa 12, abantu nibasenge. Muri uku kwezi kwa 10 nibasenge, umuntu wese witwa imfura asenge. Hanyuma n'utari imfura mu muryango asengera imfura mu muryango avukamo. Hanyuma icya kabiri ni uko Imana yambwiye ngo nibura abantu ntibarangize umwaka mu kavuyo. Mu kavuyo, iyo Imana ivuze akavuyo ni iki? Imana irashaka ko nibura muri uyu mwaka haboneka résultat mu bwami bw'Imana z'abantu bahindukiye, bari kwezwa. Wari ukomeje ku by'ifungwa ry'isengero, biriya byo sinjya mbitindaho, kubera ko Imana ntawe uyirusha amaboko, izi kwirwanirira. Hari ibyo abantu bakora bazi ngo ni ibikorwa bisanzwe byoroheje, ariko nyuma bikagira umusaruro mwiza cyangwa mubi, simbizi. Ariko habeho gushenga Imana, Imana yirwanirire. Kandi kabiri, habeho kwezwa, abantu bezwe, ntibarangize umwaka mu kavuyo. Kubera iki? Nabonye habaho impfu, abantu bagapfa nta kintu kikwishe. Sinzi niba wumva iki kintu. Nkaba nicaye muri iyi ntebe turi kuganira gutya, ukabona umwuka ushizemo. Nabonye ibyo biba rero. Nihaba impanuka, ntabwo impanuka iragiza ishaka ino. Satani yamaze gusaba abantu, iyo mpanuka iragiza ishaka umutsi ikubitaho ugahita upfa. Imana irambwira ngo umwaka ushize abantu babaye maso cyane, barasenga, ngo bafata iminyago myinshi, ngo babera amaso abantu, ngo abahanuzi babera amaso igihugu, barasenga cyane, ngo Satani inkuta zose yari kunyuramo, abantu bafata inkike barazijegeza, Satani abura inzira. Ikuzimu rero imihigo. Abadayimoni bari barahize kugeraho umwaka ushize 2020 na kangahe na gatatu, ntibayigezeho. Muri uyu mwaka rero Satani yamaze kurakara, kuko abadayimoni bagiye gukora mu buryo bweruye bugaragara. Habeho gusenga rero kugira ngo abantu badatembanwa n'umuyaga w'uburyo bumwe cyangwa ubundi. Ndasaba umuntu ushaka kwakira Umwami Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe, uri muri Europe, uri muri Australia, uri muri Canada, uri Belgique, akira Yesu. Uri muri Oman, akira Yesu. Ahantu uri hose, uri hano mu bihugu byo muri Afurika, akira Umwami Yesu. Nta kiguzi bisaba. Mbese nta kindi kiguzi bigusaba, ni ukuvuga ngo "Nemeye Umwami Yesu" byonyine gusa. Aho wicaye wumvaga kino kiganiro, ndagira ngo utekereze ku iherezo ry'ubuzima bwawe. Ese hanyuma y'ubuzima ko hari ubundi buzima, hari icyo uzireguza? Uyu munsi wa none, niba Yesu atinze, urupfu ugendana narwo. Ushobora kuba uvuga ngo haracyari igihe. Nta gihe gihari. Kwihana ni ubu, kubana n'Imana ni ubu. Ndagira ngo winjire mu gisata cy'abantu bafite Kirisito mu mutima, bafite inzira zigana Isiyoni mu mitima yabo. Bibiliya iravuga ngo bene abo ngabo, naho baba ari abaswa, ngo iyo nzira ntibazayiyoba. Ngira ibintu ncishamo umukati utukura. Njya mbona abigisha bamwe bigisha bavuga ko ngo kuba umuntu ngo yaba afite ubwenge ngo buzima ngo nuko yaba afite amashuri ahambaye. I know, ntabwo ariko bimeze. Icyo ni ikinyoma, ni umwuka wa uwo, ni umwuka utari mwiza, kuko Kirisito arashaka umuntu wize n'utarize, aramushaka, kuko Imana si umuntu, Imana si umuntu. We wajonjora ku butoni ukavuga ngo abize cyangwa abatarize, ariko Imana si uko. Abize ni abayo n'abatarize ni abayo. Kwakira Yesu ntibisaba kuba warize. Ntibisaba no kuba utarize. Bisaba kwemera byonyine gusa. Hari abandi mbona bagize intege nke, bataka icyo bita divorce, barazitaka, barazeza, batanga n'imirongo yerekana ko Nta kibazo. abatazikora ari injiji. No, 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 icyo ni ikinyoma gikomeye. Bibiliya ivuga ko ari akaramata, ariko kandi kuba wagira ibisobanuro byerekana ko wowe ucerembye mu buhanga bwawe ukazibiranya abantu, urimo urakangurira Abanyarwanda guta imiryango, abagabo guta ingo zabo. Abantu barimo baratanga ingero mbi, nta muntu mentioninze, ariko kandi ndagira ngo mvuge muri rusange, kuko ndi intumwa y'Imana, am apostolic, narahiriye gusenya inyigisho z'ikinyoma. Ngize intege nke nkaba ntari kumwe na madamu, ni intege nke zanjye, ndatsinzwe mu rugendo, sorry. Kuba nsinzwe rero ntabwo ndabishishikariza rubanda, kuko ndavuga ngo intege nke zabaye, uwo tubana ntibikunze, ariko si Imana yabyanditse mu ijambo ryayo. No, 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 no. Bibiliya ivuga ko umuntu utandukana n'undi ni umuntu ubana n'utizera. Uwo muntu utizera agashaka gutana, ngo uwo atane, ariko uwizera n'undi wizera turapfa iki? Imana ibagirire neza. Yes, ndagira ngo dusenge, kubera ko gusenga bikingura ijuru, gusenga biburizamo imigambi y'abadayimoni, gusenga ni ingabo ikingira abera, kandi gusenga ni ubuzima. Nari nagusabye, aho uri mu gihugu icyo ari cyo cyose, uri Uganda, uri Tanzania, uri Kenya, uri Burundi, uri Mozambique, uri mu bihugu by'i Burayi, aho uri hose wadukurikiranye, ubasha kumva runo rurimi tuvuga, ndagira ngo kandi dusenge. Ariko ndongera asubiremo nanone: nturamara kwitekerezaho, urumva uragumana na Satani mu mutima cyangwa urakira Yesu? Rega iyo tubivuga bamwe muravuga ngo ni iterabwoba, ariko mu gitondo cy'umuzuko muzabona ibyo ba bagabo bavugaga. Ni ukuri, ndababwiza ukuri, isi izarangira. Ni ukuri, ndavuga ko mu isi turi abashyitsi n'abimukira. Umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo abapfuye bose ngo bapfuye bakizeye, ngo bari barindiriye kuzahabwa ibyasezeranijwe, ngo ariko ngo bapfuye batarabihabwa, ngo abo nabo ngo bagendaga mu isi nk'abatayirimo, ngo kandi bibaraga nk'abashyitsi n'abimukira. Iyi si se ntabwo mubona ko twese turi gukodesha? Ibyangombwa by'ubutaka byanditseho ubukode bw'igihe kingana gute? Kirekire. Urumva uri iwawe se? Isi ifite nyirayo, ifite ba nyirayo. Niba uvuga ko uzatura nk'umusozi, uwo musozi ureba icyangombwa ufite aho uri hose cyanditseho ubukode bw'igihe kingana gute? Kirekire. Iyo ndi umupangayi mu nzu runaka, ntabwo nibara ko iyo nzu ari iyanjye, buri kwezi ndayishyura. Nibyo rero abera bavugaga: mu isi turi abashyitsi n'abimukira, ngo kandi ngo ubu barindiriye, baraturindiriye natwe kugira ngo tuzaraganwe ubugingo bw'iteka ryose. Nkwifurije kuba umunyabugingo. Ongera uzamure ikiganza niba umaze kwitekerezaho, kuko niyo mission yanjye nk'intumwa y'Imana. Vuga ngo: "Mwami Yesu, maze kumva ijambo ryawe, ndizeye, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Nyandukura mu gitabo cy'urupfu, unyandike mu cy'ubugingo. Nkuraho gukiranirwa kose, nyambika imbaraga zituma nesha ibyaha, mu izina rya Yesu, amen." Ndagira ngo ngusengere. Urarwaye? Ufite umuntu urwaye? Hari indwara yananiranye? Ibyo byananiye abantu, Imana nibyo ishaka. Lazaro wari waranutse amaze iminsi 4 mu gituro. Mu mihango y'Abayuda bahambaga umuntu amaze indi minsi 3 bamubitse ngo barebe ko yazuka. Ubwo ni iminsi 7 yari amaze apfuye. Yesu ngo ahageze baramubwira ngo yanutse, Lazaro aranuka. Arababwira ngo: "No, ibyo binuka ni njye uhari kugira ngo bihumure, kandi ibyo byapfuye ni njye kuzuka n'ubugingo. Umuntu naho yaba yarapfuye azongera kubaho." Ibyo byiringiro ntibidukoze isoni, kandi ubifite niyiboneze nk'uko uwo tuzabana nawe ari we Kirisito aboneye, niyiyeze nk'uko yera. Urakoze mu izina ryawe rikomeye ry'imbaraga n'ububasha. Haleluya. Uyu muntu afite ikibazo kiremereye kimumazeho igihe kinini. Baramwambuye, yabuze urubyaro, yabuze urushako, baramuzinze, bamukoreyeho ubufindo, batwaye umusatsi we, batwaye umwenda we, batwaye ifoto ye, bamutongereyeho imbaraga z'uburyo butandukanye. Uyu mwanya ndategetse izi mbaraga zikurekure mu izina rya Yesu. Mana ishobora byose, uyu muntu urwaye ari mu bitaro by'indembe, ageze aho bamubwira ngo rindira urupfu. Ndatura kubaho mu izina rya Yesu. Mavuta ya gihanuzi na gitambyi, ndategeka ubuzima ngo bugaruke muri we. Uyu muntu bateje ihembe mu rutugu cyangwa mu bitugu cyangwa mu mugongo cyangwa mu nda cyangwa ku maguru, ndategetse ngo izi mbaraga zimurekure. Arizeye, Mana, mu izina ryawe rikomeye. Kirisito urakomeye. Dusengeye abera ku isi, dusengeye igihugu cy'u Rwanda, dusenze kugira ngo utugirire neza, urinde abantu bawe, ubashyire mu mutaka utava. Helipani elost for a now, kide elost for a now. Tanga ino mitaka, Mana, tanga imitaka mishya, tanga ihema rishya mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze kubw'imirimo yawe mu mbaraga z'Umwuka Wera, amen. Ya, mwakoze kubana natwe rero. Ndumva ibyo ari byo byose ibishoboka wabivuze, n'ibindi nanone n'izindi update wenda mu gihe kiri imbere. Turabizi wowe ntabwo uri umushyitsi kuri twebwe, wenda uretse abandi bantu baba baje bashyashya, ariko n'ubundi dukomeje kuguha ikaze n'ikindi gihe uzaza wongere utubwire ibindi bintu. Imana iguhe umugisha nawe. Amen, Imana ibahe umugisha, mwakoze. Munsi w'ikiruhuko, munsi tuboneramo imigisha, umunsi turuhukiramo.